babanze bashakire ba nyina ubuturo babaha amahoro, ibindi byose bazabigeraho. Ubutunzi babaje gushakira hanze Kongo, turyamye ku noro, tujyanye ku nzahabo, tujyanye ku biki, izi mbaraga babirirwa bazunguza hano baheka imizigo. Turi mu bintu bikomeye cyane. Numva ndasobanura iyo mutualite yindi ivutse ubuvuba ntayo nzi kuko sinamenya n'izina ryayo n'imirimo yayo. Nshobora kuvuga amahoro kuko niyo dusanganwe. Aho tugeze, uruhare rwa mbere n'Imana, uruhare rwa kabiri ni Twirwaneho. Umunyamurenge turi umwe kandi uzitandukanya natwe hazaruha, kuko twe ntitwenda kuva mu mugambi wo kwirwanaho. Tuzirwanaho n'umunyamurenge uzaturwanya nawe tuzongera tumutorere hamwe mu mbaraga zacu nke cyangwa nishi dufite, tuzabatorera hamwe n'abaturwanya. Abasore bose banumva babaye bakajorite barimo nanje, kumva kuko nabwira abantu bose bamaze kugira ibibazo ya ruguru ngo dusubireyo twihete kandi dusige abantu tugende. Imana izabidufashemo tubona amatike dutahe. Twongeye kuba ikaze inshuti bakunzi ba IITV1 and Radio, humwerere mwebwe mwese kwisi. Turabaramukije cyane kandi tubifuriza ibyiza byose aho muherere mwebwe mwese. Uyu munsi rero tukaba turi kumwe n'abatumirwa bacu badasanzwe, aho tugiye kuganira byinshi bitandukanye ku bibazo n'ubundi biri iwacu. Ibyo ni ibiganiro tugenda tugarukaho kenshi na kenshi, biragoye cyane kubisimbuka ngo abantu babe bakora n'ibindi ibyo ari byo byose ibi bibazo bikimeze gutya, ubwicanyi bugikomeje muri ubu buryo. Ariko uno munsi rero tukaba tugiye kongera kubiganiraho, tubibutsa ko abangaba ari ababashije kugira ibibazo cyavuze se barashwe kugeza kuri uno munsi, bakaba bafite ubumuga batewe n'ubu bwicanyi burimo gukorerwa ubwoko bw'abanyamurenge. Tugiye kuganira nabo byinshi bitandukanye. Iki kiganiro tukibararikira cyane, kiraza kugira umumaro ukomeye cyane, kuko turabizi neza ko bafite amagambo menshi ashobora kutwubaka ndetse ashobora no kugira icyo ahindura muri bino bihe, ndetse yewe n'undi wari we wese utekereza kuri biriya bibazo araza kugira umuco wabyo. Reka tubasabe mutangire mutwibwira, duhereye kuri mwene data hano. Yego, murakoze cyane kubw'ikaze ryanyu. Jewe ndi umunyamurenge, banita Rugazura, ngira ngo nuko Rugazura. Banita Rugazura, nzirimo Dominique. Imuhira ni hehe? Imuhira ni mu Minembwe. Ya Rugazura, urakoze cyane kutwibwira. Reka dusabe na mugenzi wawe nawe atwibwire. Nsawa, murakoze. Amazina naje nitwa Ngirwambaza Plaisir, ndi umunyamurenge mu rugo ni mugahwera mu Minembwe imurenge. Aho niho navukiye, niho nakuriye, niho nigiye, niho nashakiye, niho nagenda sirwa. Murakoze. Murakoze kandi twongeye kubaha ikaze cyane mu biganiro byacu. Reka duhere kuri Rugazura. Wenda mu ncamake cyane sibyo dushaka kugarukaho ukuntu byagenze, ariko nanone bankuduha mu ncamake ukuntu byagenze uraswa. Nguko bisanzwe n'ibira bitero bigenda bitugabwaho na mayimayi na FARDC n'izindi nyeshamba zo mu bihugu bibanye, nizo zazaga zidutera mu magwi wacu aho twari dutuye ku rubariro rwo hejuru Marango, aho bita mu Gaseke. Ni naho nakomerekeye, ni naho nari ntuye, kuko baje badutera mu rugo, twanga gutega amajosi, twanga ko batemagura abana mbere yacu, turabitanga. Naho niho twagiriye ibibazo byo gukomereka. Murakoze. Plaisir, byaba byaragenze gute papa? Murakoze. Uko byagenze ni uko cyo kimwe n'uwacu, intambara ni yindi muhora mwumvira kure abatahari, ariko abahari bo barayizi, nta kuyibasobanurira. Gusa nyine tubivugira hano kugira ngo abatabizi nabo babimenye.
ni rya tsembatsemba turimo nyine turimo dukorerwa ubwoko bw'abanyamurenge. Muri uwo mugambi mubi niwe wadusenye, niwe watwishe, niwe watunyaze, niwe wageze no ku ntambwe yo kutumugaza ubwo twagabwagaho ibitero turaswa. Nicyo rero nicyo cyatumye tumugara. Bavuga ko ngo ushobora kuba warashwe inshuro nyinshi, cyavuze se n'umunsi nyiri bwite uraswa cyane, noneho kuvuga ngo bigere naho ufata urugenzi rwo kuza kwivuza. Bati wasaga n'umuntu wapfuye. Uriya munsi wo byari byifashe gute? Munsi bakurasa wa nyuma byari bimeze bite? Murakoze. inshuro ndashweho nyine ni zitatu, ariko nyine inshuro ya nyuma niyo sa niyanzaje cyane kuko ubwo baraje bangeraho barahorereza, ariko kubw'amahirwe nyine Imana irongera kandi yanzura. Yari intambara twari dutewe mu rugo nyine mu mago aho twari turi hariya mu rugo nyine mu Gahwera. Abajenesi baradutera, hari ku cyumweru twari mu materaniro twijiye kuko bisanzwe. Baradutera nicyo gihe twarashwe, ariko nyine abacu basiga nyine ndi mighty, basa n'abasubijwe inyuma nyine nadoyi kuko yari nishi. Bikorera n'izindi za casualty, ariko nyine je kuko nari nasigaye ndi mighty. Ubwo maye nyine yaje kongeraho irahorereza, ikora ibyo shaka byose, irancekinga nayo siga nyine napfuye. Ariko kubw'amahirwe nyine giye kigeze Imana irongera kandi ngarurira umwuka, ndongera ndahumeka. Nibwo nazanwe ku bitaro nyine, kuko twazanwe nyine n'ubundi dusa n'intumbi, ariko kubw'amahirwe tugeze kuri no ntambwe yo kuba twavuga ndetse data twanatambuka tukagenda aho dushaka kugera, nubwo nyine harimo intege nkeya z'umubiri kubera nyine zimpavu dusobanuye zinagaragara. Nuko rero ntekereza ushobora kuba nabisobanura. Ubu nyine hariho intambara ya social media, cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga usanga hari amagambo menshi, ugasanga bamwe baravuze bati abasore ni mutabare, abandi bavuga ngo noneho ugasanga niba ku rugero wowe ushobora kuvuga ngo ni mutabare, mugenzi wawe muri kumwe nawe akavuga ngo se wowe watabaye, wowe se kurambwira ngo ntabare, wowe uri hehe? Ese iyi ntambara iri kuri media yo gukomeza kwitana ba mwana ati ni mutabare, abandi ni mutabare, ariko bigasa n'ibidafite nk'umwanzuro, cyangwa se bidafite nk'umurongo. Ibi bintu iyo mubibonye ibibazo ari byinshi muri ubu buryo, ababyeyi bari kwicwa, bari kuba viole, hanyuma ugasanga ino turi ko turagenda twitana ba mwana. Mubifata gute nk'abantu babashe kuba kuri iriya tere? Mubyakira mute? Mufata abo bantu gute? Akaje karemewe, uwawe wakuye mu nda ufite uburenganzira bwo kumutwara icyo ushaka ko wumva, mu gihe nabwo muri muhira. Ariko ino mwaje abana bahawe imyidagaduro, uburenganzira bwo kwitwara uko bashaka, ntibajya babwirwa. Aho ndi kuvuga nk'impanuro zisanzwe za hano mu muryango, usanga abana nyine batinya no gukubitwa ngo ino ni mu kizungu. Noneho kubijanye no gutabaraho ntiwabimukoza. Iriya kera ubwo intambara zabaga, byabaga ngombwa kuko mwinjira mu nzu y'umuntu mukafata abasore bose bakasohoka bagafata intwaro bakayikirwanaho vuruwaro pa byanga byakunda. Ariko ino ntibikunda kubera kuko ni mahanga turi w'abandi,
n'uwawe wakuye mu nda ntibishoboka ko wamusohora mu nzu ngo ube wamutegeka gutabara sikananswe umwana wundi. Ariko gahoro gahoro ndabona bizaruha bigakunda, kuko nabo tumaze kugera hariya ntabwo twari tuzi ko tuzababona, ariko Imana yagiye ibahereza umutima n'ishaka n'urukundo, babyumva vuba. Abantu bose ntibazabumvira rimwe, ariko nabo twizeye kuko namwe ino muzatinda mukabyumva, kuko sinumva kuko mwadutererana ngo bigere ku ntambwe yo gushira. Gusa nyine amakosa tubashinja nuko wenda muzaza kuza tugerereye, ariko kandi turabagaya cyane, turanabanenga. Bikunze wenda mwahindura iyo myitwarire kugira ngo wenda mube mwagira icyo mukora mu buryo bwo gutabara ubwoko. Murakoze. Rugazura, hari icyo wabivugaho? Reka nongereho kubyo mwene data avuye kuvuga. nje ndumva abasore umuntu agutabaza ngo ntabara Nyabuna ari n'umubyeyi wawe mugabo, ariko ntumutabare ubusa n'ufatikanije n'abamwica. Rero buriya buhungu bugufi, buriya bukongomani, buriya buhungu bw'ubupfu rero n'ubuki, buriya buturanyi bwacu, ngo karica mama wawe, karica mushiki wawe, karica barumuna bawe, karica so, yamunyaze karamutwikira inzu, karamukurikirana naho yahungiye. Ariko naherutse ubwoko bwacu turi abanyagahayo, ariko sinzi ico baririye imahanga, kandi turi n'abanyeshaka, ariko sinzi ico baririye imahanga. Ahangaha kabisa bamwe ni ukubariza amakuru gusa kuri telefone, baremye amagurupe yo kubarizaho amakuru, ariko adafite ikindi atumariye. Rero icyo nashishikariza abasore ni ugutabara ubwoko. nta handi tuzagera hitwa iwacu atari imurenge. Rero nibagwanire murenge, dufite ingero nyinshi z'abantu benshi bibohoye, kandi nabo bari mu buhunzi nkuko natwe ntaco tubuze. Turi abasore benshi, nibikoranye basange abandi hariya, kandi tugifite naho duhagarara. Uyu warukira umwanya wo kugenda, kuko bafite ababakira. Nibamara kuva hariya bose bizasigara bigoye, ariko ubu bari bafite ababakira, bakagombye kugenda bakaramira abasigaye hariya haruguru ku musozi. Sawa, mubyumve nk'ibyanyu, mubikore mubikunze, mubikorana umutima mwiza, kandi muzabihemberwa. Erega no kwitabara nta nundi muzaba mubikoreye. Sawa. Plaisir, ejo bundi hari umupapa warasiwe ruguru arapfa. Bisaba ko akorerwa ikiriyo hano. Yari umuturanyi wanyu, murahabaye, muri bamwe babashije kubana nawe mu buzima bwinshi butandukanye bwa biriya bibazo birimo kubera iwacu. Noneho babaha ijambo, ariko nyuma yo kubaha ijambo barongera kandi basa n'abari batse, kandi murimo kuvuga amateka ye, murimo kuvuga ubutwari bwiwe. Abantu benshi ntibabyakiriye neza mu bari baraho, ndagira mwarabibonye, basa n'abababaye. Ese wowe ku giti cyawe nkawe wari ufite microphone, wabyakiriye ute? Noneho umuntu aza akora imirimo ye nka kurya Bibiliya itubwira ngo umuntu arangije gukora imirimo ye arazamugwa, arahamagarwa, kuko abayishije ikivi cyiwe. Rero ni urwo rwego natwe rero, iyo umuntu yushije ikivi cye abasize devoir ku basigaye ngo bakomerezeho, kugira ngo icyo yaharaniraga ari nacyo yazize bazakigereho. Naho iyo abantu bicwa bene ruriya rupfu bazize nyine akarengane, abantu bakagenda bakabitera aho ngaho, abantu bakabiceceka, abantu bakabigira ibyabo, biba bisa no gushinyagura, biba bisa naho uri mu mugambi w'abamwishe. Ariko rero ikigaragaza kuko
mwene so wapfuye waguye ku rugamba azize akarengane turi ko dukorerwa. Ikigaragaza kuko turekonesa ibyo yakoze nuko natwe duhita twinjira tukatinga wa mwanya tugakora akazi tukirwanaho, kuko nibyo yakoraga kandi yarengeraga ababyeyi bose, ntiyarengeraga nyina, ntiyarengeraga umugore we gusa, yarengeraga ubwoko bwose. Rero bishatse kuvuga ngo twese duhaguruke, tuzibe icyuho cya ziriya ntwari, tugende twinjire mu myanya yabo, twirwaneho. Kandi ngerageza gutanga message, natanze message nihereza urubyiruko, ndetse ngenda ninjira no mu nzego zigiye zitandukana, kugeza ubwo twinjiye wenda no mu gipasitori mu kanisa. Turababwira ngo abapasiteri nimudufashe, namwe muracyarimo abakozi b'Imana bashoboye gukora umurimo hariya, kandi umurimo hariya si ukwirukanka nyine utabara, hari n'ubundi butabazi wokora, woshikare wotekera n'abasore ikoma, woshikariya naho nimba hari amatayo twasengeragamo kera mu buryo ashoboye. Twavuye ku bakozi tubabwira ngo nibadufashe basansibirize abasore, baracyafite nibo bafite urubyiruko rwinshi mu matorero, basansibirize abasore, bababwire uburyo turimo turengana, bababwira uburyo bwo kutabara mu buryo bwose, mu buryo batanga imyanya yabo, bagatanga ifaranga, bagatanga n'ibitekerezo. Uburyo bwo gutabara ari bwinshi. Turava aho ngaho twabwiye ababyeyi, nabo ababyeyi ntitwabasize b'abadamu, mwabonye igikorwa abadamu bushize baheruka gukora ruguru, nabo hari icyo bashobora kudufashamo, kandi bakadufasha bano bagabo babo hano, kuko ni abantu bagoye cyane. Bakabumvisamo ikintu, kandi ubundi hari n'abagore nabo baza bashaka gucuragurira ibitekerezo by'abagabo. Umugabo nimbagize igitekerezo cyo kuba yotabara mu buryo bwose, umugore wenda akaba yomukubita n'inkokora. Nibadufashe nabo, nibadufashe mu buryo bashoboye, kuko hari n'abandi bari ruguru baradufashije mu buryo bukomeye budasanzwe, kugeza ubwo bari basigaye barara mu kibuga cy'indege, kugeza ubwo bari basigaye barara mu mbeho, mu ndara n'abana, bakora amahuduma y'urudaca, kugeza ubwo bamwe baviriyemo barapfa. N'intwari ziriya, n'intwari tuzazandika mu mateka y'intwari zacu z'abanyamurenge barwanye, bari hano batwirwaneho. Nuko twabivuyeho, abasore bo ni byinshi twagiye tubavugaho, nanone ntitubasize, nabo bagomba kwikangura bonyine, bakikosora, bagakora umurimo duhamagariwe. Uyu niwo murimo duhamagariwe ubu nyine. Nyuma y'uyu murimo hari undi tutazi, ariko uyu nguyu nurangira hari undi wenda uzaza. Ndatekereza kuko hazazaho umurimo wo gushimira abantu bagaragaje ubutwari n'imirimo myiza muri uru rugamba turimo go kwirwanaho. Ubona ari iki cyakorwa kugira ngo izi mvugo zihindukemo ibikorwa? Umuntu bakangurira gutabara, nje ntangara nimba ari uko ese n'abatarabona ntibazabumva, kuko ibi bintu byabaye barahunze igihugu, kandi aba basore bari mu bantu no kwita ko aribo bateje intambara, kubera kuko aho bari bahagaze igitinyiro cyabo n'urugomo rwabo hariya ruhavuye. Nico gihe abaturanyi babo barebye mu muhana, babona hasigayemo abasaza, bahitamo, babona ko nta icyo botekereza cyose gukora, nta bazocitanga. Rero aba basore bageze hariya kabisa, babasha kuziba kiriya cyuho, kandi n'abariya basore bagiye batabaruka, bagasubira mu myanya y'abariya bandi bariya bagiye badusiga. Hano ndimo kumva bamwe bavuga ibintu bitajanye, abandi bakavuga ibitajanye, irari ryabo nukuja hanze, nukugira gute. Bamwe urabona batanatwajije, ariko ndababwira ngo nibikubita agashi bava ibuzimu baje ibumbi, kuko nta uzumenye yaja, utazi yaja ntamenye yava. Hari iyi murenge niho hatumye twitwa impunzi hano, hari hadahari sinzi n'izina twogira. Jewe nkababwira ngo nibahindukize ibitekerezo, babanze bashakire ba nyina ubuturo, babaha amahoro, ibindi byose bazabigeraho. Ubutunzi babaje gushakira hanze
kongo turyamye ku noro, tujyanye ku nzahabo, tujyanye ku biki, izi mbaraga babirirwa bazunguza hano baheka imizigo bagiye bakazimbisha inoro za kongo. Rero nabwira abasore bose gutabara hariya, kandi hari ibindi bintu nza mbumvana ngo gumino, ngo twirwaneho. Ta gumino nta twirwaneho, twese hariya turagwanira ababyeyi ico kimwe. Baze dutabare tutitaye ku ijambo rimwe n'irindi, baze gusa tugende, azagenda gumino karagwanira umubyeyi, twirwaneho we umuturage uri mu nzu. Nibirangira agahitamo kuja mu mutwe wa gisirikare wa gumino, turangije biriya bibazo byo kubonera ababyeyi aho batura, azaje gukora igisirikare ca gumino kirahari, ni cyacu c'abanyamurenge. Ariko uyu mwanya twari tukiri mu kwigwanaho, nayo mazina nashakaga kuyabasobanuriraho kuko hari bamwe babyitwaza ngo hari gumino na twirwaneho, ariko gumino niwo mutwe wa gisirikare, twirwaneho n'abasivili. Atashaka kenera kuja mu mutwe wa gisirikare, atashaka kenera kuja mu basivile, byose nibyiwe, bose ko baragwanira ababyeyi ico kimwe. Murakoze cyane. Hanyuma ahubwo ico kintu gitumye ntekereza ikindi kintu cagiye kigaragara cyane, usanga iri ya ruguru bo bari kumwe, babyumva kimwe, baratabarana, nta kibazo gihari. Ariko noneho waje gusanga ugasanga ino niho hari ibibazo, niho harimo kumva ibintu kuntu gutandukanye. Ariko ejo bundi noneho bihera no muri Amerika, hari hasanzweho Mahoro Peace Association, ari igihuriro ry'abanyamurenge. Harongera haza avuko niba ari ishaka, niba ari guta umuntu yabyita mutuality, naryo ngo nishira hamwe ry'abanyamurenge. Ese biriya bintu bibiri hari umumaro bidufitiye cyane muri bino bihe? Mahoro Association na mutuality ntaco bitumariye, nta mumaro bifite. Ubumwe nizo mbaraga, kandi ubumwe hari haruguru burahari. Twese nari numvise ubikoraho hariya muri cakiriye twari turimo hariya hakurya, cyari cagwema abagabo babiri. Umwe yarakora mu ruhande rumwe, nyine yari umusirikare, undi nyine yari umuturage, kandi bose baguye ku rugamba rumwe, babigwanirira. Uwo musirikare mvuze ni gumino, umuturage mvuze ni uwo wundi, niwe witwa Twirwaneho, kandi bose ni umunyamurenge. Umwanzi wawo duhiga n'umwe, ariko kayobegwa ukuntu abantu bitandukanya, batandukanya umuntu umwe. Sinzi amenya nabo aho bazabikura kugira ngo batandukanye umuntu umwe, bamureme mu bice bibiri. Plaisir. Dutandukanyirize Mahoro Peace Association na mutuality, niba nawe hari ukubizi cyabuza kubyumva. Urakoze kunsaba igisubizo cyayo magambo. Turi mu bintu bikomeye cyane. Numva ndasobanura iyo mutuality yindi ivutse ubu ntayo nzi, kuko sinamenya n'izina ryayo n'imirimo yayo. Nshobora kuvuga Mahoro kuko niyo dusanganwe. Aho tugeze, uruhare rwa mbere ni Imana, uruhare rwa kabiri ni Twirwaneho ruguru abasore, urwa gatatu ni Mahoro. Urumva Mahoro ni ikintu cy'ingenzi, kuko yahise ishorerana na Twirwaneho n'abaturage. nubwo ari Twirwaneho, yahise ishorerana n'umuturage wese w'umunyamurenge uri iriya ruguru, igenda ikurikirana ibibazo by'abarwayi bose, abarwayi kubazi bagiye bakomerekera ku nani ku rwamari. Rero ndumva iyo mutuality ni ntacyo nazi nasobanura, kuko ntayizi, sindamenya ni ikigamije, sindamenya imirimo yayo, ntacyo nayivugaho. Ariko rero icyo nshatse kuvuga, no kutayimenya suko wenda ntayumvise, ariko nabuze umwanya wo kuba naja ku matelefone na inite yanje ngo nze guhamagara ngo ese iyo mutuality yindi niyika, kuko mfite byinshi bingoye. Simfite inite yo kubaza makuru yuko abantu babyutse ruguru, ngo nimara ngire nibindi
ngire n'ifaranga zo kwivuza, ngo nimara nsubire ngire n'ifaranga zo kuja kubaza ama mituwalite arimo avuka none. Gusa icyo navuga niba ari yunganira amahoro, kuko mahoro nta bikorwa bibi yakoze. Nimba ari yunganira amahoro ifite indi departement ikoramo, ifite indi faze ifite urundi rwego nayo, ariko kandi ari yunganira ni sawa. Ariko kandi nimba ari yirwanya ni cya kibazo nanone turacyafite ikibazo cyo kubona kuko umuntu afite umugambi mwiza undi agatekereza undi mugambi wo kumusenya. Icyo kintu nkagira ngo nimba barashinze iyo mutualite ari ukugira cyangwa se ako kantu ari agasosiyasiyo runaka ko kugira ngo bunge umukono mahoro, cyangwa se nabo baje mu yindi departement, ariko kandi idufitiye inyungu twese rusange, idashingiye kugira ngo irwanye amahoro, idashingiye kugira ngo idusenye. Niba ari yo kudusenyaho ntacyo bitwaye n'ubundi twagiye dusenwa na benshi bacu, ariko ntibizabahira kuko umunyamurenge turi umwe kandi uzitandukanya natwe hazaruha, kuko twe ntitwenda kuva mu mugambi wo kwirwanaho. Tuzirwanaho n'umunyamurenge uzaturwanya nawe tuzongera tumutorere hamwe mu mbaraga zacu nke cyangwa nishi dufite, tuzabatorera hamwe n'abaturwanya. Ni henshi hagiye hakorerwa itsembatsemba ry'abanyamurenge. Urumva nimba hariho groupe, nimba muri groupe y'abantu mukihuriza hamwe kwica indi groupe, iyo tayari ni itsembatsemba. Kandi ibyo byose leta ya Kongo irabizi, ndetse bimwe yagiye bigiramo uruhare jusqu'à nos jours. N'ubu turakomeje gukorerwa itsembatsemba. Rero niba itsembatsemba ryarakozwe mu Gatumba, rigakorwa hariya mu karere ka Bibogobogo, igakorerwa za Kisangani na za Rubumbashi, ariko kugeza uno munsi bikaba bitaremezwa kuko turi gukorerwa itsembatsemba. N'uyu munsi turi kwicwa umunsi ku munsi, noneho na leta yo katurengeye nayo ibifitemo, iri kubyunga umukono. Ibyo rero ndi kuvuga ko wenda ari ibihe turimo n'ibya bindi bya makundukize. Birashoboka n'ahandi hagiye hakorerwa itsembatsemba ntigemerwa amahanga ntagira icyo bivuga, ariko kandi finalema byaje kwemerwa kandi arabikurikirana birarangira byitwa uko biri. Rero natwe twoye gucika intege, gusa abadusize aho hagiye hakorerwa itsembatsemba hose, gusa tugomba kuzirikana ibyo bintu, tukaza tubibuka. Abantu baguye za Kisangani bakibukwa, abantu baguye za Rubumbashi bakibukwa, abantu baguye za Kinshasa bakibukwa, abantu baguye za Gatumba bakibukwa, abantu baguye za Bibogobogo bakibukwa. Aba bose bari gukorerwa itsembatsembiriya bakaja kuri liste nabo bakazagera igihe bakibukwa. Ubundi turabona umwanya wo kubikora kuko turacyatwicwa, ariko kandi turimo turirwanaho twizeye Imana kuko izaturenganura. Icyo gihe nitumara kubona natwe amahanga namara kutwumvira tukagira ijambo, bakatwemerera kuko bakemera ko ari itsembatsemba turi gukorerwa, icyo gihe wenda bizaba bifite umurongo mwiza. Ariko kuri none tibirakunda, tibarabyemera, ariko tuzakomeza tubivuge, babyemere babyanga, ariko tuzakomeza tubivuge, tuzapfa tubivuga, tuzabaho tubivuga kugeza babyemeye. Rero icyo nsaba ni ugukomeza kwirwanaho. N'ubu ryatsembatsemba rirakomeje, ryabaye mu Gatumba rirakomeje, ryabaye mu Bibogobogo rirakomeje, ryabaye aho mpe partout tuvuye kuvuga rirakomeje. Icyo tugomba gukora, tuve mu bintu by'amahimba n'ibintu byo kubeshanya ngo turakundana ngo oya. Ubushize nahoze mbabwira ati niba usanga umuntu avuga ngo ndi umunyamurenge nkundi murenge, ndi kubabazwa n'akarengane kari iwacu, warangiza ukaba wenda utofata umwanya wo gusengera iwanyu, ariko ugafata umwanya wo gusengera processus, ukaba utofata umwanya wo kubwira uwawe ngo natabare, ugafata umwanya wo gusengera uwatabaye ngo agaruke atabandi hariya kuri rwa rugamba, ukaba wenda nabivuga gute birababaje. Numva njye ari amahimba kuba turi gusengera abatabaye ngo bagaruke, tukaba turi gusengera processus, tukaba turi gusenga ngo Imana ngo iduhe amahoro, ariko kandi abo tugejeje kuri Imana yifashishije, niba abo tugejeje kuri ayo mahoro turi gusabe kuno nuko turababuza gutabara, abandi ko turabasengera ngo bagaruke batabaye, twarangiza tukirikaho processus. Urumva ko Imana
izafata ibihe. Hari ijambo mwene data yari yavuze ngo amahanga natwumva ngo kuri iriya jenoside yatondaguye muri myaka yose yavuze, amahanga ntazatwumva abasore bacu bataratwumva. Amahanga yumva umunyembaraga kandi hariya nta mbaraga dufite. Je nasaba abasore ngo nibatahe baje gushaka imbaraga hariya. Amahanga agira uwo bavugana, ntabwo azapfa kuvugisha umuntu n'importe qui. Avugana n'umunyembaraga, avugana n'umuntu ukomeye. Nta mbaraga dufite nta jambo turagira ubu nyine. Je navuga ngo abasore babanze batahe, amahanga azatwumva nyuma y'abacu batwumvise. Ese abacu baratwihorera ngo abanyamahanga nibo bazatwumva? Abacu babanze batwumve, bagende baje hariya haruguru. Murakoze cyane kumva no kubikora. Saba rero nanje mu gusoza numva nta kindi navuga kirenze icyo wacu avuye kuvuga. Nanone ni ya Vince tukirimo yo kubwira abantu ngo dutabare. Ariko kandi ibyo bintu tumaze igihe tubivuga hano kuri media, tumaze igihe duca hano kuri radio tubwira abantu ngo batabare. Twagiye dukorana ibiganiro n'abantu hirya no hino, tubabwira nyine akarengane dufite, tubabwira ngo twirwaneho, twitabare, twirenganure, twifashe, ibindi ni hanyuma. Ariko tumaze igihe tubivuga, ubundi ntiducotse. Ariko kandi jewe nariko ntekereza ngo noneho ndeke bano bantu bano basore bari ahangaha. Nariko reka mbwira abasore bose banumva babaye bakajorite barimo nanje ngo dusubire iriya nanone tubasigire twebwe mukuri kugaragara ntitware tukirabo gusubira iriya ruguru ngo tuje gutabara. Ariko kubera kuko abo kadutabaye bashize amatwi n'ibiti mu matwi, batwima amatwi, ndumva ko nta kindi kigeretse kuco twavuze twokongera kandi kuvuga. Ahubwo icyo nshishikariza abacu basa n'abagifite utubazo tw'udukomere nibagire vuba, nibivuze vuba. Naje ndacyarimo nivuza, ariko rimwe ndi mu kwibagiga uburibwe kubera kuko hari uburibwe bunini buri mu mutima. Kwivuza tumaze kurenganurwa ukomezeho ni birebire. Ntabwo no kwivuza mu mwaka umwe ngo nkira, ariko kandi sinumva kuko norindira icyo gihe cyose kiri kumwe n'aba basore nyine basa n'abaho batatwumva, kaho turimo kuja mu kwa mama se cyangwa mu kwacu. Kumva kuko nabwira abantu bose bamaze kugira ibibazo ya ruguru ngo dusubireyo, twihete kandi dusige abantu tugende. Imana izabidufashemo tubona amatike dutahe. Murakoze ababanye natwe mu kiganiro, abagikurikiranye mwebwe mwese turabashimiye. Hanyuma abatumirwa bacu namwe turabashimiye rwose ku musanzu mubasha gutanga kuri uno munsi, kandi twizera tudashidikanya ko ibyo muvuze hari ico bizungura mu mitima ya benshi. Kuri microphone mwari muri kumwe na Justin. Abatumirwa bacu mukomeze mwihangane kandi Imana ibafashe mukire vuba, nibyo tubifuriza. Hanyuma mwese mukomeze mugire ibihe byiza. Iwacu uzirigiye